no ndayihuza maze kuyihuza ndazamuka ndagira nyima maso nyima maso no kugeza ukundi noneho niba yaribwira atangiye ariko usigara na nazamba zawe noneho ndagiye nyama gato maze ndagenda kubita uyu mwambi uyu muntu maze usohoka mu ruhande mbadayibandije iyo ni ingwe iyo ni ingwe rwose noneho yagambuye iramanuka indenga rutarifatira kandi iyo ni imbwa rwanda urifata inyuma hano yanga kuyifata imbere urumvishije noneho mbonye zishyitse hahandi nari mpagaze noneho ndatinyuka ubwo ndaje nimwice nkwirahire nimwice nkwirahire ku bitura by'umuhutu wose ubwigi bw'abantu bakamuka vuba ukama umutete nkambura umutavuta no kubikoko mugira umugana nimwokanya niyo yasinze bisitari ntabe n'ibya mpabuka yayisinze rugango rw'abahinzi niyo yisinze ruti rwitabidura inyota ivugije abahonyora yemwe abakobwa bampanga mwampagije impundu nk'abahanzi nasiro wese ntinimuze muheka igikoko baraza noneho barakuze baraza baza ariko muze ubwo ntibaguhembye baramhembye cyane baguha iki dominiko mbonye umutwe yampaye amafaranga igihumbi na magana ya kera ya kera hariya mu itanu igihumbi na magana atanu noneho abwira sebihiri icyo gihe niwe wari urimo ati uyu mugabo azaba agera uriya ruhu uzaruzanire urusangisha i Kigali